Ndabashimiye mwese mukomeje gukurikira Mr Jackson. Ndashimira namwe kandi mumaze gukanda subscribe, like, comment. Nimba nawe aribwo bwa mbere uyifunguye, yikande, ukande no kukazogera, ukande comment, ukande na like. Ubu aka kanya tugiye kubagezaho amakuru ashyushye cyane ari kubera muri Congo, kandi turaza no kubaha akavideho kameze neza. Hari mugenzi wanjye wibereye muri Congo hariya, hari amavideo yagiye afata. Namwe rero gira ishyaka rero ryo kurangiza iyi video kugira ngo nyine n'ako kavideo kabone. Tugiye kukabaha rwose. Ni ibi biri kubera noneho muri Congo. Noneho wowe utazi amakuru ya nyayo, uyarebe neza. Ese M23 wigeze he? Ese ingabo za Congo ni he? Kuki bari kuzitsimba zigaruka inyuma? Kubera iki? Sobanukirwa rero n'aya makuru. Akanya rero ntaho ndi njyenyine muri studio, ndi kumwe na Mr Guide. Na Mr Guide. Uyu ni mugenzi wanjye, uyu ni umufasha wanjye, tuba turi kumwe dukurikirana amakuru hafi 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 na hafi, tubagezaho n'ibiganiro bigiye bitandukanye n'amakomedi yagiye atandukanye. Ubwo rero aka kanya tugiye kwanzika. Tugiye gutanga. Tugiye kwanzika tunabereka ya video. Ya video kugira ngo tubabwire ibindi bigiye birushijeho kugenda uko bigenda. Uko bigenda ndetse n'andi makuru agiye atandukanye ari kubarizwa hariya muri Congo. Hariya muri Congo. Okay, Reka tubanze katuyibare. tubereke akavideo. Okay. Amasasu muri kuyumva he? Mutangiye kuyumva kure. Iyo umwanzi yaturutse niyo turajya. Muranyumva neza? Aho umwanzi yaturutse niyo turi kwerekera. Muranyumva? Mubwire abaturage bakihishe mu bigori bagaruke mu mazu yabo, sibyo? Uko inzu zikinzwe, ntawe ukingura inzu ya mugenzi we. Turajyanirana, nta n'utwara ikintu cya mugenzi we. Muranyumva? Turi hamwe, turabakunda cyane kandi tugomba kubakunda, ni inshingano zacu, cyane ko mwanze guhungana na ziriya ngegera batubwiraga ko ziri kubatwara ku gahato, ariko mwabyanze, turabibashimira cyane. Message ndi bubahereze rero niyi. Message ya mbere ni uko hari abantu dukeneye ko bava ibuzimu bakagaruka ibuntu, kuko ni bagenzi bacu, barumuna bacu, ibintu nk'ibyo. Abo bantu ni Abakongomani nkatwe. Muranyumva? Bari abasore bagizwe Wazalendo, ikintu cy'ububandi b'Abakongomani, ni abana banyu, barumuna banyu, sibyo? Mubahe message ko bava mu ishamba, ishamba ritazaba Kenya, baze tuzabakira, twiteguye kugira ute? Kubakira. Babanyuriraho nk'ababyeyi mukabatugezaho, sibyo? Rwose nta kibazo dufitanye nabo, tuzabakira. Turumvikana? Ariko niba aje nijoro iwawe ukamucumbikira, irindi joro akaryitwikira agasubira iyo yavuye, igihe azaza nanone nijoro abashinzwe umutekano bakahahurira, ikizavamo muracyumva? Icyo bizabyara murabyumva? Bisobanuye ngo uwo mwana nazi wawe n'uwawe, ntabwo uzamwirukana, uzamuhendahenda, umubwiye ati: "Ziriya ngabo za M23 ni abana beza, ngwino nkujyane, nta n'icyo bagutwara." Natugeraho tuzamuhitishamo, sibyo? Ukeneye tukwigisha igisirikare nk'icyacu, niyemera tuzakimwigisha, sibyo? Muranyumva neza? Navuga ati ararushe, ashaka kuruhuka, nanone tuzamusubiza mu maboko y'abayobozi ahangaha, sibyo? Bamwigishe, bazi uburyo bazamwigisha gufata isuka, gucuruza n'ibindi, bamukuremo uriya mwanda uri mu mutwe w'ubujura. Nibabona ko yabaye umuntu muzima, bazamusubiza muri sosiyete. Turumvikana? Ntabwo twahita dufata ingegera ivuye hariya yica abantu n'ibindi ngo dushyire mu giturage. Oya, tugomba kumwigisha igihe runaka, akabona kugaruka hamwe n'abaturage yahinduye ibitekerezo bibi, sibyo? So iyo message murayitanga mubakure kuri telefone, bavuze karibuni, watawapokea. Muranyumva? Message ya kabiri nijyaniranye na FDLR. Zibari hano, zibari bari hano ko mutavuga, cyangwa baracyahari? Bakiri hano, babarimo ntabo, sibyo? Mubahe message. Turumvikana? Turi kujyanirana. Intambara bari kurwana hano, bambuke bajye iwabo mu Rwanda, sibyo? Turumvikana? FDLR muwaelezeye wavuke warudi wapi? Rwanda. Rwanda. Wao sio Wakongomani, nta nubwo mwemerewe no kubacumbikira. Muranyumva neza? Uzamucumbikira azabage yifashe. Muranyumva? Icyo cyo nous n'avons rien à négocier avec ni X ni Y. Muranyumva? Icyo mbabwiye, twakumva tukagerageza kwihangana, ni abana bashutswe na leta ya Kinshasa. Barabashuka, babashyiramo ibintu bipfuye mu mitwe yabo, babica mu mitwe. Abo turi tayari kubakira kandi baraza, tujya tunabakira, sibyo? Rubaya si mwabonye ko twakuye nka 500 barenga? Ubu ngubu twabigishije igisirikare, ni abasirikare beza. Bari nyatura ziba iki zikora mu mufuko, nibo baje kurasa uyu mwanzi. Muranabazi, muranyumva? Hari abasore mwamuzi ari nyatura hehe, Rubaya n'ahandi. Aya barangisha amezi menshi tubigisha neza, barya neza, turabondora inda zari zarabishe n'amaga. Niyo mpamvu mutanabamenye, bari mu ngabo zaje kwirukana Abarundi na FARDC ahangaha. Si abasirikare beza? Si abasore? Hari uwo bakoze mu mufuko? Hari uwo bibye? Murabona hatarahindutse ingabo nziza? N'abo bandi banyatura turabashaka, tubigisha igisirikare cyiza, sibyo? Bitandukanye na FDLR, CNRD n'abandi njya numva bari hariya, sibyo? Kandi amakuru mbabwira niko kuri, murabizi ko ariko kuri. Abanzi hano simuhari? Okay, Mr Guide, nk'uko ubonye iyi video, ukiyibona urabona, ngira ngo byose baranabyisobanuriye nk'ukuntu twari kubivuga. Sha mwana, ni umuriro pe. Uriya mujama none afite confidence, urumva arimo kubwira abaturage, akababwira, abaturage bakumva kuko mwagiye mubibona. Ubonye uburyo ari kubiyanga? None ari kubabwira ati n'abariya bana babo bagiye muri za FARDC bagaruke. Kare cyanduje abana babo. Bagaruke. Babagarure, urumva babanze babahindure mu mitwe yabo, noneho bagende barushaho kuba neza kugira ngo bakorere kiriya gisirikare kirimo kubashyigikira, noneho bagaruke Bo bakubite nta umwanzi. Nubwo bari kubagaruza inyuma, sibyo? Eh. Bo nta nubwo ntabwo bari kubagaruza inyuma, ahubwo bo bari gushishikariza abaturage. Babonye ko n'abaturage babishimiye bari Abaturage mwana, nese ntabwo ubona abaturage barimo guhohoterwa? Kanze mu kanya turaza no kubereka akandi kavidewo kugira ngo barusheho kureba neza noneho ukuntu bari kurengana, ari kubica kagashinyaguro, mbese ukabona Ariko ubuyobozi oya. nta n'ikintu kiri kubukora. Aha aho uranyibukije. Ureba hari ukuntu bafashe uburyo bari gufata iriya nuza, uburyo bafashe ruriya rubyiruko. Ruriya rubyiruko. Ruriya rubyiruko bakagenda bakagwica rubi 170 bose. Oh, njye nabonye ari nka 100 sha. Ni 100. Ruriya rubyiruko harimo abagabo, abasore, ariko akenshi n'urubyiruko rwiganjemo, abantu bakuru ntabwo barimo. Kandi urabizi ko urubyiruko arirwo gihugu cy'ejo hazaza, bagomba kubaka igihugu. Igihugu cya Kongo rero sinzi ukuntu byifashe, sibyo? Ubundi bakuyeho ku isi, bakuyeho igihano cy'iki? Bakuyeho igihano cyo kwica, ariko muri Kongo birongeye biragaruka. Mani, njye ndi kubona ahubwo bari abayobozi bo ku rwego rwo hejuru bafite ikibazo muri bo. Ya, nk'uko rero mubibona, M23 ubu aka kanya iri gusatira Goma neza, yageze ku kibuga cy'indege. Wabonye ko ikibuga cy'indege yahatatse, yahageze, ni kubasubiza inyuma. Uherutse kumva yuko noneho nanoza uriya mujenerali Uriya mujenerali bita, kanibuke, Gerard Peter Kirimwami. Kirimwami. Gerard Peter Kirimwami baherutse kumwica. Baherutse kumwica, ariko ngo amakuru ufiteho ngo yari arimo kwifotoza. Yaje gusura abasirikare ku rugamba. Ku rugamba, abasirikare ba Kongo yari aje kubasura, noneho aza yifotoza nawe amasasu anga yarayariye. Noneho baza Nawe ingabo za Kongo zifite ikintu bita ubujiji. Abana bari ku rugamba, ariko ugasanga umuntu arifashe ngo agiye kwifotoranya nawe amafoto. Cyokora ako kanya yahise abona ubutabera, bahita bamujyanya, ariko mu kumujyana akigera ku bitaro bendaga no guhita bamujyana hanze kugira ngo ariyo bajya kumuvuriza, birangira apfuye. Gusa ntakunda ariko. Bariya ni abantu bakomeye cyane bitewe n'ukuntu bari guhohotera abaturage. Njyewe biriya bintu ntabwo ndi kubyumva neza, gufata abaturage. Iki gihugu cya Kongo rero sinzi uburyo gifashe, ariko M23 yo ndumva yo iri mu kazi kose ahubwo. Iri mu kazi kose, abaturage barimo kwishima. Bitewe n'ukuntu turi kubibona, bitewe n'ukuntu turi kubibona ku mashusho media, bikumva no ku zindi mbuga zitandukanye, cyangwa se nk'ukuntu uwo musore yansobanuriye, njye yampamagara arambwira ati: "Twebwe ahantu turi turatuje kandi tumeze neza." Twavuganye kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp ya twavuganye, niho yanyoreje nira video umaze kubona. Mwaravuganaga video call? Video call. Bamujya umwe uriya w'inzobe. Ni umwe w'inzobe, umwe wabonye kuri WhatsApp yanjye, uriya mutipe niwe wampaye amakuru. Ariko rero nkurikije uko ndi kubibona, noneho abantu badukurikiye nonaha, njye ndimo kukwereka ko hano imbere hari video, noneho yo ubonye ukuntu bari kurenganya urubyiruko, nawe uravuga ati: "Kuko ibintu ntabwo bibaho." Ndi kuba nese, reba nk'ubu hajya iyi ni inuzana aba ni bande bari gutoza hagize ingabo za Kongo, aba bazungu? Abajama bari kuzitoza, kuko nari kubibuka neza, ariko nzi ko bari kubatoza kugira ngo bagwanye bityo ngo ni umwanzi n'iki. Ntabwo byashoboka. Ntabwo. Noneho 22, 23 Noneho ikindi. Ifite imbaraga ziteye ubwoba. Uwo noneho nuza generali akirangiza gupfa. Generali Gerard Peter Kirimwami. Gerard Peter N'uwo nguwo. Kirimwami. Nuza abanuza nibo bahise batangaza yuko, nibo batangaje yuko igisirikare gikuru cya leta ya Kongo nicyo cyahise gitangaza yuko ko yapfuye. Ariko ubu ntabwo ko ariko bagize Tshisekedi ubwoba, sibyo? Tshisekedi yahise atumaho inama ikomeye y'agataraganya ako kanya, kugira ngo barebe uburyo bakoroganiza igihugu cyabo. Noneho we yavuze ati, muri speech ye yavuze ati: "Ndagira ngo ni nabibonye," ati: "Ndagira ngo muri aka kanya uyu mujenerali pe." Noneho bamwuruje ipeti. Bamwurije ipeti. Bari bagiye Yapfuye. kumwuriza ipeti. Bagiye kuri maze ari muzima cyane yariye. Bari mu bahenda gupfa, yapfuye cyane. Yapfuye, bahita bahita bamuha. Noneho Tshisekedi aravuga ati none iyo nama niyo wari uyiyoboye? Aravuga ati: "Njyewe ukumva," bati: "Njyewe uburyo bimeze." Umva se, yavuze, Tshisekedi yavuze ati: "Muri aka kanya uyu muntu wacu upfuye, uyu musirikare wacu upfuye, tugiye kwihorera, ngo tugiye kwihorera, ngo tubereke, ngo tubasubize mu Rwanda, mu Rwanda." U Rwanda rurarengana, nta kintu na kimwe Mu u Rwanda 23. rufiteho umugambi, ntacyo. Ahubwo M23, umutwe M23. 23, ziranga Ziberaga hariya muri Kongo. Ziberaga hariya muri Noneho Kongo ziturije, ariko uburyo bari Ziturije. guhohotera abaturage Uburyo nizo bahoze zatumye abaturage, noneho nizo zabaye imbarutso nizo zabaye imbarutso zo kugira ngo nizo zibereke ko Kuki bari batangiye kubirukana? Kubirukana. Kubirukana kuki bo arega nabo bafite uburenganzira kuri kiriya gihugu, kuko nyine nabo ni Abanyekongo. Ni abanyagihugu Ni cyabo. abanyagihugu cyabo. Sinzi impamvu rero batangiye kuzamo imvangura noneho bigeze. Batangiye no kubishyira ku mugaragaro, bagiye bari kugira iki, bari kubica noneho. Rero jide, tudatinze, abantu badukurikiye, reka tubereke kari akavidewo ukuntu bari kubica urw'agashinyaguro, ukuntu bari kuwuriza indege bakabajyana. Abantu barimo kurira, bari gusenga, ari urubyiruko ruto. Reka tubereke ako kavidewo. Reka tubereke ako kavidewo, ariko noneho tunasoza. Tunasoza. Reka tubereka. Oya, reka dusoze, uri kumva? Aha. Reka dusoze, wenda ibikurikiyeho tuzabivuga ubutaha, kuko ibyinshi twabiberetse, hari byinshi twabereye, uduvidewo twagiye tubereka uburyo muri Kongo hifashe. Kadusoreze hano n'iyi video yabo ica. Icaho, noneho tuvuga umwanzuro wa nyuma, tuvuga kuri ako kantu gatoya, tuvuga akantu gakeya, duhita dusoza kugira ngo tutabarambira abadukurikiye. Okay. Ye aboma carrément policier. Nda bobanda déjà kosambela. Ale, bosala prière mbangu, monsieur. Bosambela Nzambe mbangu, mongongo ya makasi. Bosenga bolimbisi na bato nyonso bosala mabe. Bato boboma. Bosenga bo Ya, dusoza rero, nk'uko mwabibonye rero, nk'uko mumaze kubona iyi video, reka twanzike ji. Reka twanzike dusoze, kuko ibyinshi babibonye. Ya. Sibyo? Ibyinshi babibonye. Ngira ngo namwe rero, niba utari wakanda subscribe, uyikande. Tuza tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, tubagezaho n'amafilime agiye atandukanye. Muri iyi minsi turi gutegura indi comedy noneho iryoshye cyane izaza ibakuramo. Nimba utari wayikanda, kanda rwose subscribe tu, kanda subscribe. Bikore n'umutima mwiza. Bikore n'umutima Nubikora, mwiza, Yesu Imana nayo aguhe umugisha. izakongerera Cyane, imigisha, urumva? Cyane na cyane. Sawa, sawa. Sawa sawa, ciao ciao. Ya. Yeah.